kabisa kandi bizi ko ntabikunda bitewe nibiga bite ntangiye live nakubwiye ati nyaruka uri muratinda abantu barimo barambona aho ngaho nta kintu mfite mbwira abanyarwanda njyewe mita ntangira kwivugira amagambo yanjye ya yandi kabisa ya yandi ariko nk'ubu ngubu urankijije kandi abandi bantu kunyanga abantu baranyaga afrique ah barakwanga se aruburyi wabo oya oya umufana no umwami umufana no umwami umufana no umwami twe turagukunda dumba twe turagukunda ariko amakuru ari hanze urayazi ngaho se ndabura afrique yarazimye afrique yarazimye ngo warazimye nyuma yagatunda na rompe na yandirimbo wariye bwa bukobwa b'ubugande kazi uri ka yandirimbo mwaririmbye y'ubugande kazi ujye Uganda ugakora eh ugakorera amabara yega tuba twabimenye kuba ntago tuba twabimenye rwagati ngenza abivuga afrika hari afrika yarazimye ngo warazimye ngo ufite indirimbo eshatu imwe y'ubugande rompe na gatunda ibyo bintu urabivuga hiki nanjye ko mba ndi hano hanzira aya makuru nago njye mfa guhura nayo cyane kabisa wowe ubura n'abafana bari warabwiye ati ngo uratwikura twika hahi oya njye mba nzi ibintu ndi gukora kwanza umuntu se wambwira ngo narazimye kandi atazi ukuntu naje atari we wanyakije ubuntu atakwakije ntabwo yakubwira ngo warazimye umuntu utarakwakije buriya ntazana kuzimya shimi yanjye ariko yandi makuru wahemukiye njuga njuga naramuhemukiye gute ngo njuga yarati ngo agatunda kakiza ngo reka bivuga abantu babyumva ngo agatunda kakiza nuko kagiye kuri move ariko mana ziko ibyo biboro maze kubibwirwa n'abantu byibuza bagera hafi nka 500 reka nkeceke none ntarabivuga ntaravuga komeza nanjye byatumye nibaza ubundi agatunda kari aka afrique sibyo nasi ndirimba agatunda yari afrique featuring njuga ariko se uko wagira ngo twari tuyifatanyije basi reka mbaze ibi bibazo ujya muri studio ari kumwe na njuga njya muri studio nayo ndi kumwe na njuga ujya gukora agatunda wari kumwe na njuga njuga ni umwe mu bantu bari bahari kabisa muri studio none no kuri video shooting njuga arahari ya no kuri promotion njuga yatigitse imihanda nanjye narayitigise twarayitigitanye njuga nge nawe twatigitanye imihanda twese njuga yari manager wawe apana yakoraga nk'iki ngo uretse na njuga tuba man njyewe mba ndi gushaka uburyo cy'imiziki yanjye itera imbere kandi ntabwo ibyo bintu nabikora njyenyine rero njuga yari umwe mu bantu bamfasha nyine kuba nyine imihanda turi kubera njuga we mu magambo ye njuga aratubwira ngo yari manager wawe uri official mufite na kontra iyo kontra ihari yarayikweretse sawo kontra ntabwo yayinyeretse ariko yaravuze ati ngo hari kontra mwari mwarasenye na nduga wari manager wawe iyo kontra irahari nibyo iyo kontra ibaye ihari kabisa yari kuba yarayikweretse ariko njuga sinzi impamvu kabisa turi kumugarukaho cyane kuko ya abantu barabizi ko njuga afite uruhare kabisa runini muri kariyeri yanjye ariko nta contract dufitanye kabisa ntabwo njuga ari basi njuga reka tumushimire twikomereze njuga
ntabwo nakirirwa mushimira kuri live kuko man buri munsi kabisa arabizi ko mara mushimira oya njuga turamushimiye cyane njuga turagushimiye cyane ku bintu wakoreye afrique ibi birangiriye hano njuga ni twogere no kongera kubyumva njuga afrique byara ari twikomereje ikindi kintu neze umuhori kimwe oya njuga na agenda rya twamutaye ibigori njuga vuga n'utugambo twinserega buriya njuga vuga nje njuga impamvu tutumvikana vuga utugambo twinshi abakimbona gucya urabona ngo jewe ngo afrika ngo kimwe navuga ati njuga ibi bintu wabyihoreye nambwe waretse tukinywera byeri tukigendera ngo afrika ngo afrika eh ari munsi yigeze kundira vuga njuga turabyiho turabirangije twikomereze njuga njuga bari kuri mu nziza kandi nanje agomba nasigaye nanje mba ndi kuri mu byanjye ariko nyine sinzi impamvu buri muntu wese umbajije bari kumbaza njyewe njuga buri muntu abari barabaza njuga none wakandika kandi kanu navuga ati umunsi nahuye na afrique nako ngomba kukamubaza ngo afrique ngufite ngo ni wowe ngo musitari ngo w'ikigali ngo wateye ngo inda ngo kabyara impanga ngo kabyara impanga na gasimba Imani zikuri ibyo bintu ari umugisha se wa dadi ibyo bintu bibaye ari byo kabisa najya mpora buri mu gitondo najya mbwira ngo merci merci seigneur nukuga ko afrika redis arya tobe naravuze ngo iyo aza kuba ibyo bavuga ko yabyaye impanga iya akuba ibyo yari kuba zinduka mu gitondo akazajya atera gakobwa kamwe impanga agatera kandi impanga agatera eh iyo mba izo mpanga nyine narazibya ariko ndumba nawe nyine uranaliza cyane oya okay okay uvuga ibyo washakaga kuvuga uvuga ibyo washakaga kuvuga ibyo bintu byuvuka wanje iyo mba izo mpanga kuko narazibyaye ariko njya mbyuka nkavuga ati merci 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 seigneur ya natai uko numuje ariko ikibazo ibazo nyine ibyo bintu ntago ari byo kabisa nabwo ari ariko nanone bakahita bavuga ah turi mu bahanzi ngo batwika ngo iyo byageze kuri bwombo ibyo bintu ni bande bavuga mikrojeni hari umutipe witwa mikrojeni uramuzi mikrojeni uwo muntu se nawe naramutwikiye koje nagenda avuga mikrojeni wo muri go genge ya ntuza ya roki mikrojeni cha uramu mikrojeni nawuze uje kuvuga ngo nawuze mikrojeni nyine nokuvuga ona warasobanura filime mikrojeni mu afrika ntabwo akuzi arya ngo agenda avuga gute ngo kuri bwombo bwombo ngubowe murabona gukuru baba hari bakadafi na ba mikrojeni bote na baroki iyo za bavuga ngo bwombo ngo afrique ngo kuri bwombo ngo ni uwambere nk'umuntu ubwo nyine ajya kubivuga ibyo bintu iyo bwombo nje nawe twarayigiranye nje na n'uwo mikrojeni ari ukuntu mugena ari ukuntu mugena mugakubita nka nuza ukagenda nko munuza hari nk'icyana ukagenda kuri pulapu ugakubwira ngo ukumva abantu bari igitanda kirimo kirakiri cyugusa byatari kirimo cyugusa byatari baba bati ninde urimo hariya baba bati uwo bamwita General Afrique Mr. Agatunda ari bararya gatunda ariya niwe washumitse kandi gwarari wahi urwo ni urugambo rwa mikrojeni esha ibaze ko mikrojeni kabisa ubwo nzabona nzanabyumva yabishyize muri filime ariyo sobanura filime oya mikrojeni agasobanura filime ahubwo ntange nahago ndamenya ikintu akora neza ariko ahiruka ni ukuvuga ngo yitwa mikrojeni byonyine cyangwa wenda dushobora kuba tunaziranye ariko ita mikrojeni wabona yamiraga kuri mikrojeni kabisa wabona mikrojeni ni ibinini bikura minda ibyo binini rero imana ibindinde kuko naninda naniyo nega naninda ufite taku mikrojeni mureke babani jana yindije okay afrique icyangombwa rero cyanyuma tugiye kukivuga w'icyatuzanye hano karayivugaje kuba kagufi indirimbo nshasi igiye gusohoka
Man, na ubwo exactly. Ndirimbo se byibiza haba hari utuntu watangiye kubona. Ubenze uko nagiye nabonye kuri ntuza yawe, nabonye kuri YouTube yawe iri premiered, ariko nabwo ndabona neza. Nisanga api isohoka ryari? Irasohoka ejo 11 a.m. Nuwa saa tanu za mu gitondo zo mu Rwanda. Ngo yitwa Shadi. Ewa Shadi yariko Shadi yamuramukizwa n'iki? Gute wandika indirimbo ukandika Shadi? Shadi yakoze iki? Man, Shadi yarambabaje bya hatari. Indirimbo ufite ni indirimbo ivuga kugahinda k'umukobwa witwa Shadi ashobora kuba yarababaje umuhungu, no? Oya, ni ukuvuga ngo actually abantu nyine ntago bara abantu batarayumva kuko already iri ku ma audio platforms yanjye. Ah, okay. Ni ukuvuga ngo abantu batarayumva Shadia ni umubebi tuba twarakundanye kuva kera, twagira noneho kuri ya level yo kuvuga ngo tujye no kwipangira igikwe, ahubwo akaba ari bwo atangira guhinduka. Murimo murapanga igikwe Shadi agahita ahinduka? Nyine aba yaratangiye guhinduka muzi imbere ataranamenya abagwanya, ariko at this time nyine atangiye no kwiyahuza, asigaye asinda umunyagi. Umunyagi. So, ladies and gentlemen, ejo saa tano zo mu Rwanda, Shadi arabasohotse kuri YouTube ya Afrique. So, ubungubu abafana bawe babwira icyo bagomba gukora. Iyi live turaza kuyisavinga hahire rimwe na hejo, guys. Ni ukuvuga ngo abafana banjye, abantu bose bankunda, murabizi ko nanjye mbakunda. First of all, murabizi kabisa ko I really respect y'all. Ni ukuvuga ngo kesho agasatana musetinge reminder zanyu harabahahiye kabisa, agashadi karaba kageze hanze agasatana. Right. So, ladies and gentlemen, Afrique, Mr. Gatunda, turi kumwe Mr. Shadi ubungubu. Mr. Shadi ubungubu. Sawa, turi kumwe bro. Kaito, turabakunda cyane, akazi keza, mukomeze.